Uko igihe gishira n'imyaka yiyongera, tugenda turushaho kumenya aho ubushobozi bw'imibiri yacu bugarukira. Ibintu bimwe na bimwe nk'amayoga menshi tukabigabanya, ariko ibindi bigeragezo nabyo biba bidutegereje. Igihe cyo gushaka no kubaka imiryango yacu tukabyara abana kiba kigeze, ni mu myaka 30 y'amavuko. Ubishatse wavuga ko amahame yo guhura no gukundana hagati y'abazashakana adashingiye ku marangamutima gusa, ahubwo anashingiye ku buzima n'imikorere y'ibice bibugize. Abagiye gukundana babanza kubonana, umwe akabona undi, ariko amaso ntabwo ariyo akora byose, kuko kubengukana binifashisha impumuro. Mu mazuru yacu, imyakura ishinzwe impumuro ntabwo yumva impumuro gusa, ahubwo inakurura umwuka udashobora kumva impumuro yawo bita pheromone, umwuka uturuka mu musemburo uba uri mu byuya byacu. Pheromone ntabwo ari umwuka kamere w'umubiri wacu byonyine, ahubwo inabamo amakuru arambuye arebana n'ubuzima bwacu bwo kororoka ndetse n'ubushobozi bw'umubiri wacu mu guhangana n'indwara. Ubwonko bwacu bukurura ibimenyetso bya pheromone, bukadufasha guhitamo umuntu twishimiye, twifuza kuzabana nk'umugore n'umugabo ufite ubuzima bwiza kurusha abandi kuri twe. Urukundo ntabwo ari amarangamutima gusa, ahubwo ni n'ikibazo cy'ubutabire. Amaraso yacu atanga umusemburo wa adrenaline, umutima wacu ugatera cyane, ibitotsi byacu bikabangamirwa. Ako kanya undi musemburo ukavuka, ukuzura ubwonko bwacu, dopamine, umusemburo w'ibyishimo n'akamenyero, umusemburo w'ikiyobyabwenge kurusha kokayine. Uyu uvubuka ari uko ukora ikintu inshuro nyinshi kandi kikaba ikintu gikora ku bwonko. Iyo unyoye itabi uyu munsi, n'ejo, n'ejo bundi, no mu cyumweru gitaha, uyu musemburo uhita uza mu bwonko bwawe, akaba ariwo noneho utangira kujya ugusaba kunywa itabi. Ni umusemburo w'akamenyero, buri gihe wumva ushaka. Dopamine inavuka iyo ukomeza kubona umuntu ukumva uramukunze, ugahora umutekereza, bigera ukaba utamwikura mu mutwe kubera ko yatumye dopamine ikuvubukamo ari nyinshi. Iyo bigeze aha, uhita utangira gutekereza ku cyiciro gikurikiraho, gushyingiranwa no kubyara abana. Urukundo rw'amarangamutima n'ubutabire ruba rugeze ku nsinzi, dufite icyizere cy'uko iyo sano nshya ivutse izagumaho ubuzima bwose. Ibi haba hari amahirwe menshi ko bizashoboka, kuko uko abantu batindana bahorana mu bikorwa by'abashakanye, mu mubiri wa buri umwe muri bo havuka umusemburo wa ocytocine, umusemburo wo kwizirikanaho. Uyu ni nawo musemburo uba mu mutwe w'umwana muto, ugatuma ahora yiziritse kuri mama we, adashaka ko batandukana. Uko abashakanye bahorana umwanya munini, niko ocytocine yiyongera, maze umubano wabo ukarushaho kugira ingufu no guhangana n'akazi gakomeye ko kubyara abana no kubarera.